akagatumiriramo nirurangiza kandi nibyoroshye kukavamo iki gikundi nirirwamo kizankiza cyangwa kinyice bihwaniremo aho iyo neza norengera cyangwa se iyo shimye noshimatiza aho nukibona ishitamba mazo kajugunya n'urwo wari wambaye aho niwishimisha ukarenza urugero bikarangira utakaje agaciro kandi kukagarura reorezo ko mboni y'isi dutapfu na bubisi wowe iyo ubibonye ukora iki aho nuzikuzatura umusozi ubigenze ute ubwo niwibwira ko wagezeyo maze utihenura kubo wasizeyo kandi utirwana kugeza utakiriho data na mama baragutasha cane inshuti n'abavandimwe nabo nuko wa mwari wasize ubwiye kuzasaba icyizere nicyo sara cyategereje nizere ko mumeze fresh sana ni Yawe TV ni Patrick the Entertainer tugaruka muri stories zitandukanye icyo gusabwa ni ukomeza kuba in touch kuri Yawe TV ugasobanukirwa na isi ibiva naho iba yerekeza kandi mbanze nkwibutse ko turi kumwe na Body Max Fitness kukubwira ko niba wifuza kuba physical fit ukora umubiri ku buryo bushya kubyongera dufite services zitandukanye zirimo gym ziba cyane irimo ibikoresho byose dufite sauna n'andi massage dufite swimming pool ku bantu bikundira koga utugane twize services mba mubwira haruguru turi mu giporoso sanorekeza i Kanombe bwoje mu top kati mu sogawe ubugeze kuri Body Max Fitness cyangwa se kada mugara kuza kandi nani bintu tatana nani kandi nani bintu twa bwiza se mbango haruguru umuhungu prenza neza ni pwanare na amahoro nda mje mashaka kudukora na ufite swaga uya swaga uvuga nyine na muranga bise bite ni sawa amahoro eh nari kuguci mazina ni Niyongabo James Niyongabo Niyongabo y'umustuza n'ikisa Niyongabo ya kuririmba kuririmba eh banze tukubitira twumve ni butabeshya abantu muvandimwe wanje twasangi ubuto ariko nyomo karengo kambera gito dore mwandikiye ururwandiko icyo ngo sabano korotekerezaho amakuru yanjye nakigenda ayawe yo nirirwa nyumva usibye nanjye na utayazi data na mama baragutasha cane inshuti n'abavandimwe nabo nuko wa mwari wasize ubwiye kuzasaba icyizere nicyo sara cyategereje yererwa mbaza aho wagiye kandi warasize ufashire mbo uziko na mama yagwije imikenyero wibuke kwamaza shuha gusa nibatirwa iwabo wa mbeho gucira kwawe byakwibatishe gukinga wenda wabo murwiza tunga ariko na rukundo ya utagira urukundo okay this Niyo urarimba fresh kabisa Niyo Bosco umuntu acyumva Niyo agate mvuhere ku ndirimbo za Niyo Bosco yabitanga ubuye butumwa iyo ndirimbo yagikwitwa ngiki yita urwandiko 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 none se Niyo yawe iryo zina niko witwaga waje kuza gufata indirimbo za Niyo gute eh naramwumvaga nyine najyaga numva aririmba indirimbo nyine ziburira numva ndazikunze cyane eh ukuntu no kubwira ko munasa eh niko bamwe hari abanyeshuri cyangwa se ari muri karite niko baba nyine banyakora aho gusa se na uretse kumwumva gucyo gusa se kumubona ni kuri televiziyo mba nago murabona eh uzindirimbo za nyinshi
Ego ndazize. Ukita kandi turimo uyu muto ashaka gukora akantu live kameze fresh sana banza ushira abantu muri modu. Nago turatangira show yacu. Aho iyo neza norengera cyangwa se iyo shimye no shimatiza aho nujubona ishitamba mazo kajugunya nurwo wari wambaye aho niwe shimisho karenzo rotero bikarangira utakaje agaciro kandi kukagarura reorezo Kumboni isi dutapfu na bubisi Wawe iyo ubibo nyukoriki Aho nuziku za turangu musozi Ubigenzu te ugoni wibwira ko wagezeyo Mazuti henura kubo wasizeyo Kanduti rwana kujya zutakiriho Ubigenzu te mgira Ubigenzu te uja wibuka kubambe sada kurura Kandi kwecho wabibjari chusarura Ahonu joe rgoni bisharira Bishokuba ubika kurabira Esu tetereza nyuma yo kuvuga Changa sovuga nyuma yo gutekereza Jibu sese uja wesunga rurema Nga kwigishe ibyiri shuri cyobo buzima Nyemerera Twigane komboni yinsi dutapfu na bubisi Wowe iyo ubibonye ukoriki Aho nuziku za turangu musozi Ubigenzu te ubwo ni wibwira ko wagezeyo Mazuti henura kubo wasizeyo Kanduti rwana kugeza utakiriho Ubigenzu te mbwira kumboni yise dutapfu na bubisi wowe iyo ubibonye ukoriki aho nuze kuzatura nk'umusozi oye ubwo ni wibwira ko wagezeyo mazuti henura kubo wasizeyo kandi utirwana kugeza utakiriho ubigenzu te mbwira okay first sana niyo kwiki se wahisemo kujya gukurikirana ibihangano bya Niyo Bosco nuko namukunze cyane bitewe no kandi aririmba indirimbo zisa n'iziburira kenshi aririmba zisa n'iziburira none abantu byageze aho nyine kuba ukunda kunyakora cyane iyo nyine bakanavuga ngo turasa ubwo bigeze aho ndabifiringa nyine mu rugo ni Nyabihu Nyabihu uvuye Nyabihu uje kuririmbira abantu kweri kweri urumva ari ibintu byiza cyane none se ari indirimbo zawe ugeze wandika cyangwa usuramo za Niyo Bosco gusa ziranditse nyine uretse ko bunkize shakira melody ariko ziranditse zirahari ziranditse zirahari ziranditse ubwo kiba kibura ni iki kiba kibura nyine ni ubushobozi cyane cyane nyine bwo kuba umuntu yajya muri studio no kuba umuntu aturuka mu byaro nabyo birafekta nyine nabyo ari ikibazo Niyo Bosco siwumva muhuye arimo icyo wamubwira cyo namubwira cya mbere So duhuye mbese ikintu cya mbere mbese namubaza ukuntu yandika indirimbo ese katabona ubu yandika gute ibyo nibyo bibazo njye mba ndi gutekereza indirimbo yo ukunda cyane ni iyo indirimbo ye nkunda cyane peer pressure dukubita iyo pressure twumva akagatumiriramo Nirurangiza kandi nibyoroshe kukavamo Iki gikundi nirirwamo Kizankiza cyangwa kinyice bihwaniremo Nibemere ibyashaji ngo niyajya no kwaji Ukibibakoza bakwita ipanji
bafitanye bifu na soda banga kumbona ndi sopa batisha gotomera utazabimbwa bafitanye bifu na soda banga kumbona ndi sopa batisha gotomera utazabimbwa mapia puresha buriya numesha ukabo mfatiranye nuko ndumuhini musha ibibya nundisha nibiyo kunwesha biranyarekana naje ndakamarayika ya Jovjana bakurisha eh kamarayika ukundira kurya ibyana niyo mpamvu wakujendereye indembe mpavu nayikunze nyine bandeba bamwe wenda umuntu abahura nabo nyine ukasanga umuntu waje ari umwamare ari umbese ameze kumwamare ka bite no kwitonda yako yagera muri societe nyine kamuhindura eh ikamuhindura eh societe niyo ihindura abantu eh ikabahindura da eh eso utumwa burimo bw'ingenzi wakuye mu nubuye utumwa bw'ingenzi nyine nuko nibugeza ahantu niba afite imico myiza nibyo yikurikiza ariko gusa niba araje ufite umuco mwiza ukaba warahageze ugasanga nyine bafite wenda imico mibi hari ubwo wenda ba ngo mu ndirimbo iriya ubigenza utararirimbye ngo ngaho nturyoherwa n'ibisharira nyine ukabona ni bo ni byiza nyine bo bumva ko ari byiza ariko wowe ukabibona iyo bakurikije ubwo aho ngaho nyine niho kuryoherwa n'ibisharira kandi ugasanga mbese ni bya bindi mbese ugikora ucishimiye ariko gusa kirikurura kirikurura ufite nk'izihe ntego si wumva wifuza kugera he intego ni iyo kuzaba umuhanzi tu umuhanzi nyine najya ndirimba ibintu nyine byakumbwa na benshi kandi bigakundwa na benshi iyo niyo ntego yanje zimwe mu ndirimbo wanditse uba wibanda kubaye ubutumwa wawe nanjye niziburira nyine nizo mba nibanzeho iziri kuburira nibwo butumwa nabo bumva uzazamo kuki utahisemo gospel akenshi nyine nazo nzandika bitewe nyine na situasiyo ndimo nkige wenda ndi kumvuga ati wenda barimbye ngafashwa cyangwa se babwirije ngafashwa ubwo icyo gihe iyo ntashye nishimye ubwo nuguhita nandika akarembo k'imana ukigira mu rugo sitirasiyo mpita n'abantu ese niyo bosco kuko bavuga ko ari indi bishego niyo bosco ngicyo nakunze wenda kwibandaho nakunze kwibanda ku ndirimbo ziburira ibishego nibyo wenda birashoboka ko yaba ibiririmba cyangwa se atabiririmba birashoboka mbese ko yaba ibiririmba ariko gusa ngicyo nibanda indirimbo njya nkunda kumva cyane ni izi ngizi nyine zisa n'iziburira kuko hari aho mbese hari aho zimpindura mu bitekerezo nyine kumva ndazikunze cyane nanjye nkaba numva na zandika nawe kumva wazandika indirimbo zose uba wumva amagambo nicyo bisobanuye yego indirimbo za Bosco zose uba uzumva mba ndi kuzumva twagiye ku rugi turirimbire ku rugi hanyuma dusobanure amwe mu magambo arimo tuba tudasobanukiwe urugi rugi then nyine nuko rugi yo nta uretse kuyumva nyine kuba kumanza numva amagambo yazo narayumvishe nyine yego narayumvishe nyine numva iyo ndirimbo kugira njye gufata indi mumanza numva amagambo ayirimo narayumvishe rero numva ntacyo yamfasha numvishe ntacyo yamfasha umvishe nta butumwa burimo numvishe nta butumwa burimo ngicunganaga n'izifite ubutumwa umuhungu se ufana nta butumwa yaduhaye yaduturiye nyine njye kuri njye ku giti cyanjye numvishe ntacyo yamfasha iriya ndirimbo ubu niyo mpamvu ntabwo nayifashe uretse kuyumva nyine kumva amagambo arimo njye kugira ngo mfate indirimbo manza numva amagambo ayirimo ntabwo waririmbaho gakize kuririmbaho gake suba aka kantu nzi kari gatora aha aka kana nunoje shawo barakangiza aka kana nunoje shawo barakonona
Abafunga bafungura. Nako ngako ntoni gatoya. Ifunguzo bacurisha. Eh bacurisha. Yarayumvishe mu baraho tumwe burimo ni wari. Yumvishe nge atari ngombwa kwifata bitari necessary. Eh ariko ushari giye nyine wowe ushaka kutayifata ariko nyine nkamwe amagambo yawe kabumba cyo sone. Amagambo yo rwo amagambo yo narayakurikiranye neza. Amagambo narayakurikiranye. Amwe amagambo so arimo na yaya. Eh amagambo ari. Okay make ya tu make ufite ubusobanuro bwayo. Make ya. Zengo bafunga bafungura. Bafunga bafungura bura. Nurugiro. Akaka nurugi. Eh. Ranje na cyumwe na byebwe birabi nabyumvishe nk'ibishe ngo nje niyo mpamvu nta. Eh. Niyo mpamvu nta bifashe fresh. Akasubwo nyine kuri cyo kintu wundi n'ubutumwa busigaye bukomeye muri iyi minsi. Eh. Usanga umuntu yiririmbye ibintu ugasanga mwabifashemo ibindi. Uzo bafunga bafungura ubwo surugi usanga yavugaga. Ugira usanga usubirumva rwavamo indirimbo harira nyine ngikunda bifashe reka n'indirimbo kwiririmbwa ugasanga na clip yayo nyine nayo bibikwereka bikwereka message irimo eh eh nese niyo ugeze mu kangahe wiga mu wa gatanu secondaire yego eh okay so cyane yo kuskaza gitari nawe urayizi gitari ndagerageza nyine bitewe no kujya kwishikira kujya kwicuranga ruko nyitiye biba bigoye nyine kugira nyibone nzoga ndi ibyo kwicurangira nyine gusa ndi nje nyine ndi ko muri to repetition ishano sura yiza ishano ndayiza cyangwa nayo wumvise birimo bomba utumwe burimo nayo nziho ndumva ragace kambire hari ndirimbo zose utagiye ufata nuko nawe utumwa burimo suko ntabutumwa burimo ariko nje mbese kuntu ibintu bigenda nje ubundi njya mfata phone kandi kamijambo niyo boss kubwe ngakurikirana uko yagiye mbese indirimbo zose uko zikurikiranye rero ubwiyo nguyeho nkira ugutwi nakumva wenda harimo amagambo anyubaka ngahita nyifata nakumva se nta mbese ntacyo yamfasha nkabireka nkabiparika nyine nkabyihorera Muturagana ku musozi rero dukubita utundi turirimbo nka tubiri hanyuma dusoza. Tubiri? Twe cyangwa wenda kamwe. Ese undi wo mugani Niyo Bosco z'indirimbo ze gusa nta n'undi? Niyo Bosco? Eh. Nyine mbere ubundi ubundi muhanzi nkunda abahanzi ubundi mu Rwanda uwa mbere ubundi nge niyumvamo kandi na nemera ni umuhanzi Niyo Bosco. Munitirana nawe ujya wibutsa abantu n'akazina kawe. Niyo Ngabo. Niyo Ngabo. Eh dukubita kandi karirimbo utundi turirimbo tubiri twa Bosco tugane ku musozo. Utundi turirimbo tubiri twa Bosco. Amagambo yitse muse atyoera matwi kose umusaruro wayo n'amagayo kuri nyirayo kandi karego munwa kakanuti hamagara icyizere watakarishwe minagoye kukigarura umanika agati wicaye wajya kukamanura ukurira ingasi ibanga ni igihamya cyemeza kuri umwizerwa kugira ibanga nibyo bishimatira ubupfura bwawe uko waba uri kose utagira ibanga amagambo uvugwa niyo menshi kuruta ayo uvugayo uko waba uri kose utagira ibanga amagambo uvugwa niyo menshi kuruta ayo uvugayo kugira ibanga nibwo butumwa burimo aho ngaho kugira ibanga manika gati wicaye waje ukamanura ugahagarara wajya ukamanura ukurira ingazi bavuga iki ubwo aho ngaho nyine hari ibintu dukora ubundi ariko nabikoze hari ibintu dukora wenda hari ibintu dukora wenda ukabikora ubona ko hari ibintu birizi nyine byoroshye aho gusa wajya kugarura ingaruka zacu mbese haje nk'ingaruka wajya kubitandamura ugasanga mbese nibira ni ibintu bigoranye ibintu ukabikora wari uzi ko byoroshye bikarangira ubona bikugoye bikarangira ubona bikugoye okay dushigaje indirimbo ebyiri imwe ya Bosco n'indi yawe tugasoza imwe ya Bosco yawe barikwiba bongo baba baregeye kambaririmbire wenda
nkimwe ya King James. Za Bosco zashize? Za Bosco. Za Bosco. Zo nyine na indirimbo ubundi na naje nakurikiranye zari ndirimbo ubundi izo enye. Izo warangije. Okay, noneho dukubitira ibanga niyo ya James ni yawe dusoza. Ibanga. Ayisubiremo. Amagambo yite munsi yaryohera amatwi gusa umusaruro wayo n'amagayo kuri nyirayo akandi karega umunwa kakaruta ihamagara icyizere watakarijwe biragoye kukigarura umanika agati wicaye wajya kukamanura ukurira ingasi ibanga niryo urishimagira ubupfura bwawe kugira ibanga ni igihamya cyemeze kuri umwizerwa uko waba uri kose utagira ibanga amagambo uvugwa ariyo menshi kuruta ayo uvugayo uko waba uri kose utagira ibanga amagambo uvugwa ariyo menshi kuruta ayo uvugayo ya King James usoreze ku yawe ya King James inenge na demesa nayo tira bisinje wahiriwe no kukotira kuba mu gituza cawe bizamuri binesa nesa muri nje bityo umubiri wawe mwiza gusura na duhuza akandi karusho inyuma uri mwiza imbere ukabifura uri mwiza usa n'umusho iyo nibutse kuri wanje ndamwenyura uri mwiza usa n'umuco iyo nibutse kuri wanje ndamwenyura kukureba byonyine biyungurura ibyiyumviro byanje washobosa gutegeka inzozi nkajya nkurota buri munsi babyeyi bawe tamashima bitinde kuko uburere ufite ndabituzabuhana abana bacu akandi karusho inyuma ni mwiza imbere ukabifura iyo uri mwiza usa n'umuco iyo nibutse kuri wanje ndamwenyura uri mwiza usa n'umuco iyo nibutse kuri wanje ndamwenyura turagushimira ko rwose wavuye Nyabihu wigomye byinshi cyane twifuriza amahirwe no gukomeza gutera imbere nyamara dusoza sinzi ubutumwa ufite wagenera abantu hanyuma ugasoresha indirimbo yawe tugasoza ubutumwa nyine ubutumwa na genera abadukurikiye nyine ni ukudushyigikira mu byo dukora bakadushyigikira nyine mu byo dukora kandi bakajya bumva n'amagambo turirimba wenda ntibarebe ku makiripe cyatse ngo barebe ngo ntibarebe ku makiripe cyane ngo abe ariyo bibandaho cyane bagakurikirana mbese nibyo tuvuga kuko biba birimo ubutumwa bwinshi bwa bubaka icyo ngicyo nyine nibwo butumwa nahereza abadukurikiye
Okay, ndirimbo yawe gatoya agace gatoya ariko ntiwayirangiza batazayikwiba. Hanyuma dusoze. Urutambwe rubaye rutoya, imbaraga zibaye nkeya, ndahabona hanyekereye, ndahareba hari kusinkerayo. Urutambwe rubaye rutoya, imbaraga zibaye nkeya, ndahabona hanyekereye, ndahareba hari kusinkerayo. Mwami ndagusaba imbaraga, nsubize mibi nk'ibya mbere. Mwami ndagusaba imbaraga, kugira ngo tugere aho dusiganirwa. Mwami ndagusaba imbaraga, nsubize mibi nk'ibya mbere. Mwami ndagusaba imbaraga, kugira ngo tugere aho dusiganirwa. Sana niyo wakoze cyane. Sana sinago basuza abantu babazi ko waje mu murwa waje kubatwika. Abana mwigana agira ubutumwa bagenera basuze n'umukunzi, ariko n'umukunzi umusuza niba dusaba ningauti. N'umukunzi arahari? Umukunzi we biracyari mu mayira ntabwo. Kwanze biracyari mu mayira. Ndabasuje mwese mudukurikiye. Abantu bahena nimero yawe. Urashaka kuvugisha nawe yawe yakugira. Nimero ya telefone ni 079 043 552 45. Ubwo twasoje? Ndumva abadukurikiye ari ukubasuhuza igikurikiyeho, ubundi twasoje. Kudukurikirana kuba natwe ukomeze kunogerwa n'ibiganiro Yawe TV ibagezaho. Amahoro y'Imana abane namwe. See you next.